哎呦，你刚这可是起了么的？那你妈那你啥子意思？那你是？是我哪里人？那个那啥子意思？阿坤，这他妈的切哟！Muraho neza. Na mahoro. Eh. Turakomeye. Yewe nguhinge nibugeje kure ariko nyine bwo no gutegereza imvura. Tukareba uko Imana yabigenza. Nukuri. Emuntu ibiga byose abikorera mu kwizera wa mubyeyi we. Yego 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 rakoze. Ee. Kafya gushira mu Imana hari kwizabigenza. Erega umuntu byose abikorera mu kwizera. Mana yaje. Si umwana we. Kuna yote umbwira ngo aze kuza tange mu murima. Aheze hehe koko. Aha, abana b'iki gihe. Mama. Ako rodo kunyene natsimbye nyuma handi nyuma yiziko nyene narasize ntwanitse ntago twanyagiwe oya eh cyono ngaho ngwindi ngwindi umfashe tugiye tugende ako se yasuka yinde yashize isuka se leba hari nyuma yuriya muhati ibona yishize uzumfashe turebe ko twabona umubyizi w'uyu munsi mwana wa gira vuba gira bwangu ariko dedo garuka garuka nkubwire kihorera ako mwana wa ramwe mama dedo ramwe kankubwire ko hari ibintu ndeba nkabona sinzi iherezo ryabyo mwana wa ubuzahora undi inyuma uko tubigenza kumaze gukura mwana wa kumva ngo abandi bajya Kigali akabona imibereho imibereho tuzayigumamo wagiye ukamera nk'abandi bajya bajya bana bajya Kigali nkumva ngo babonye ubuzima mama have have Kigali ni ahantu barabwiye ngo ni ahantu haba inzara noneho isumbye ngiyi yacu iwacu mu cyaro reka reka ariko se umwana wo kwahita Imana sinabonye ajya sinabonye yarakije iwabo wabo barameze neza akaza nawe ameze neza mama habyeho rero ntabwo uzi ukuntu bureye iwabo nabo bameze dore ubu iyi sura yawe ugiye Kigali mwana wanjye wagaruka warabaye umusore mwiza koko wabuze n'uwo wavugisha ngo baririza amakuru umwana wanjye ubaririza amakuru mama ariko nyine barahari ariko ubu buzima umwana wanjye tuzabuvamo dute n'utabigiramo uruhare umaze gukurarega mwana wanjye ako nyine mukuru wacu ariko afite amafaranga nyine azadukiza ariko se mwana wa mukuru wawe uvuga ubahari urahazi ninge nawe mwana wanjye ibya mukuru wawe byihorera Imana nimufasha tuzabona ze ariko ubu nitwe tugomba kugira gute ufata iya mbere kandi ni wowe njyewe ndashaje urabona wagenda ugakora erega mwana wanjye umuntu wese ngo yitagurutse ntimenye iyo bweze nesubu ngusige mu cyaro wenyine mama nzabikise kuzaba ugiye gushaka ubuzima nugira amahirwe ukabona ubwo buzima uzajya umfasha nkashyiramo n'umuhinzi muri uyu murima akamfasha mwana wa ahubwo nungutse igitekerezo ngiye kujya muri ba basore bose twiganye n'inkumi ndeba bo byaciyemo mbabwiye ati byanyuze mu zihe nzira si uko se nyine rega baririza ndaje ahubwo nibyo nari ngiye gukora ngiye kuvamo ubu ngubu mbanze ngiye kubikurikirana niko bimeze mwana wa haguruka ntabwo bazatwara baba muri ubu buzima si umwana wa koshe imyege nshaje nkawe
kai nanye sinkeneye gusaza nezereka habandi babyeyi njya mbona aha ako masezerano nkwaye nanye nzagukiza eh mwana we imana ibigufashemo nzagukiza ndabizi rega ndabizi mwana wanje ubundi giye igiye nahere nkwiyama nta gushaka kumva nubije ese urasaba uragira ngo nzakore iki kikere oya ngiye kamanze nkubwe ndakwanya nangahungu meze nkamwe oya uwao namugena mu ipantaro wagira ngo ikintu gishobora gucicikesha uyu munwa do nikara gakoka kawe narakubwira ngo umwana wangira mushaka hiki nta nisoni ako siki aba paranya ahindutse abagore utanze kuvuga gutyo se zibase mwereke ikintu mukore zibariko narakubwira ntukagira amagambo nkaya abagore bibo mino miturumva ibintu biroroshye ubije ngiye nagenda aha ntago ibyo numbishaka marurumva aya magambo yavugira muri gereza uyibaje mu byo wakoze gereza ufunga si ufungura urumva ako nako wishuka n'ikindi giye kandi urumva gabanya amagambo ari cyo nkubwira cyo okay reka twumvikane sibyo iki byo ariko nkayisha nibiki urambwiye ngo kuraje cora kujyamo ko nawe ukankurikira nje mukurayiza hari kimenyetso ufite ariko nje ndabifite do namajwi byose nkanyamaso amfata wowe ntaga gufata reka nkubwire urasigara wisakuza ni hagati yange nawe usigara ubitekerezaho kuko ndumva ibintu byose ukubisobanukirwa ubundi ushaka ko nkorera iki ubanza kare gakobwa ko yabonye karimo neza sibyo agakobwa kawe kuko ari bucicisha umuntu ushigara ubitekerezaho nta namagambo menshi ndabyemeye Mawe meyi Sibo Yego Kare mama Yego Mva ngizumunaniro ngizinzara Nanjye sibye yuko usanze ndikwibaza ibintu byinshi si mama najya nkubaza ubundi mu myaka yose mfite ntabwo ndabona papa papa ntabwo muzi kandi warangiza mu myaka kumumenya noneho sinahereye papa naramubona byiza rega mwana wanjye ibyo si byo humura papa azaza papa azaza humura yagiye gushakisha azaza ariko uzamubona humura
Se gushakisha gushakisha atana twibuka ngo uwo umuntu aradukunda mama. Nawe menya reka icyo nsaba ndamusengera nta kiri mu rukorera. Nase ko nta makuru ye nange mfite komeruka ava hano ambwira ngo ngiye gushakisha iby'ubuzima ariko nyine uwo mutari kumwe ntiwamenye. Ariko nk'umuntu uzamubona mu kwizera azaboneka. Ahubwo wowe icyo nakubwira reka dushake imibereho dushake ubuzima ugire ubuzima ibindi nta kibazo. Ah, stop.